Ya Bishop Habineza Dr. Mwari mwamenyaniye muhitamo komeye mukora n'ubukwe. Twere dusanzwe tuziranye nagiye muri Amerika we yiga mu Buhinde ariko ntago natekerezaga ko ari we tuzabana wari umugambi w'Imana. Arizona tugira umusozi muremure cyane wa Prayer Mountain tujya tuzamuka tukajya gusengera ibyifuzo by'abantu bavuye ku isi yose bari Uganda bari mu Rwanda mbese Afrika muri rusange. Arizona nakubwiye ngo ni nk'u Rwanda rwa kabiri twege ibiryo byose turabigira abantu benshi twikundira kurya amateke nayo turayafite dukunda ibijumba dukunda ibitoki ibirayi nabyo birahari inka zirahari barorora inkoko zirahari nugira mu Arizona zya kukwerekana aho bororera inkoko dukunda kujya muri Israel kenshi muri Arizona tugira groupe z'abantu dutwara muri Israel buri mwaka ijwi rya Kirema bagema he ndarikunda Antoine Rutayisire ndamukunda undi muntu nkunda cyane nanejejwe no kumubona numudamu ora kuri Radio Rwanda ugitanga ikiganiro cy'umuryango niwe wenda ruko nange ngira ministeri y'ingo yitwa Koreta irindi zina harya niriye je pense que mukandemezo yes byaranejeje kukubona no kubona cameraman Romeo yita muvuga nta yari kubikupa byomvuze ho byiza urakoze naye kumuvuga Romeo narinzi ko ari umuzungu Guhikaze nanone wowe ubana natwe umwanya kubundi kuri Peace Joy TV Yidi Clement Bagemaye dusanzwe tubana kandi tukagenda tubagezaho byinshi bitandukanye uyu mwanya turi kumwe na Rivera Mama Solange uturuka muri America hari Arizona araza kubyivugira ariko twageze amahirwe twecanye live ariko tubona hano turi Kigali imbura twamuzanye tumuvanirie twamuzanye bayizanye ntimutubaze ariko turamufite akabari nawe umuyobozi mukuru wa Peace Joy TV ariko harimo ani Peace Joy TV ariko akaba ari umuyobozi wa Peace Joy International Ministry ndumvambikirageje mu cyongereza n'izina ry'Imana ndabigerageje hanyuma akaba nayifite Peace Joy TV akaba ibyo turimo tugenda tubagezaho byinshi bitandukanye turakwishimiye kwakira nanone ntiguhaye ikazi muraho neza murakoze cyane ndabona ahangaha kaga kameze neza ubushyuhe bwacu muri Arizona ndabona nabwibagiwe tujya tujokinga tukabwira no muri Arizona utazagira amahirwe yo kujya mu ijuru azaba aratangiye kwimenyereza gushya hakiri kare kuko harashyuha harashyuha cyane aha harashyushye buri munsi buri gihe cyangwa hari igihe haba hanakonja turagenda tubafasha tujya tugira ikirere cyiza cyane nk'ubu ngubu muri aya mezi natwe ikirere cyacu kimeze nk'icyo mu Rwanda hajya hashyuha igihe kitari kinini nk'icy'amezi atatu ariko ikindi gihe akaba ari igihe kimeze neza kuva mu kwezi kwa cyenda kwa cumi kugeza mu kwa kabiri twadufite igihe ibihe bimeze nk'ibyo mu Rwanda kuko iwacu ntabwo tujya tugira amasino nta mvura ihagwa nyinshi cyane cyangwa ngo habe urubura ngo abantu bakonje ntabwo tujya twambara amakoti akomeye duhora turi smart aha gataho ngaho rero nk'uko mubibona bahora bameze gutyo nyine hanyuma turagufite kuri ubu ngubu hari gahunda zitandukanye mwaje gukora by'umwihariko hatarimo gusura yenda famiye dore kuri umunyarwandakazi muri Arizona mu by'ukuri mudu yaho mu rwego rwa christianisme rwa gikristo aba hameze hate muri Arizona mudu yaho ku rwego rwa christianisme ko bijyanye n'abakristo cyangwa mu gusenga Arizona hameze nk'agiye kumera nko mu Rwanda kuko n'amazu yaho ndimo nditegereza nk'amazu ari imbere yanjye ubakishije amategura ameze ukuntu ibingibi nabyo muri Arizona turabifite noneho mu kubanyarwanda kazi n'abanyarwanda by'umwihariko dukunda gusenga cyane gusengera mu misozi Arizona tugira umusozi muremure cyane wa Prayer Mountain tujya tuzamuka tukajya gusengera ibyifuzo by'abantu bavuye ku isi yose bari Uganda bari mu Rwanda mbese Afrika muri rusange Burayi, Canada n'abandi banyamerika rero hameze nko mu Rwanda kuko mu Rwanda n'abantu bajya bagira imisozi bajya bagenda gusengeraho na za Uganda bisa nk'aho bijya kumera kimwe aho bitandukaniye ni klima yaho iwacu harashyuha cyane hari igihe bitajya bitworohera kujya kubera ubushyuhe ariko niyo hashyushye ntago tureka kujyayo dufata amasaha ni mugoroba ubushyuhe bumaze kugabanuka tukajya gusenga ikindi Arizona abakristo baho bitabira gusenga bitabira insengero usanga bavanze hari
urubyiruko rwitabira amasengesho hari nabakuze ariko umubare munini wenda mu ruhande rw'abanyamahanga bagiye bajyayo usanga bavanze ariko abo twasanze iyo batuyeyo insengero nyinshi zifite abasaza benshi kurusha urubyiruko murakoze Imana ibaho umugisha urubyiruko kukere rwo rubarukeya kandi ari rwo akabaye rubyumva biterwa n'iki kuba rutagana ibintu by'insengero ubona urubyiruko rwo rurangarira mu cyangwa rwibera mu biki usanga abo ngo bukuri iki gihe urubyiruko rwishurangarira muri za social media ikindi kubera iterambere ugasanga abantu bagishaka kujya mu nzu y'Imana abenshi barahavukiye badafite ibyifuzo bagomba kujya gusengera bikabarangaza era benshi ntibajye mu nzu y'Imana ariko ab'Imana yagendereye cyangwa ababyeyi babo batoza kujya mu rusengero bagendana nabo nibakunda kwitabira kenshi inzu y'Imana murakoze muri Arizona abantu bakunda gufata imafunguro heriki uburyo bwabwe imihingire bumeze bute Arizona nakubwiye ngo ni nk'u Rwanda rwa kabiri twege ibiryo byose turabigira abantu benshi twikundira kurya amateke nayo turayafite dukunda ibijumba dukunda ibitoki ibirayi nabyo birahari ibishyo mana nyagasani kinazi turayifite rwose tugiraza African market n'amasoko yabavuye muri Asia haba harimo ibyo bintu byose inka zirahari barorora inkoko zirahari nugira mu Arizona zya kukwerekana aho bororera inkoko nugerayo ubwo rero urumva Arizona ni nko mu Rwanda hakabiri dufite ibintu byose nta kibazo gihari rwose kuri ubu ngubu muri Arizona muri ati abahameze neza ibintu bimeze neza imisengere murayivuze hanyuma ubona kenshi imbwirize yaho yibanda kuri Ancien Testament cyangwa Nouveau Testament muri macye ubona muri Arizona bibanda kugiye kubihe bitabo byo muri Bibiliya cyangwa iki gice cyo muri Bibiliya Arizona ibitabo byose byo muri Bibiliya tugenda tubibwirizaho kuko ari isezerano rya kera n'isezerano rishya bigenda byuzuzanya kandi Arizona tugira amahirwe yuko abantu benshi abapasteri benshi insengero nyinshi zikunda kumva amateka y'ijambo ry'Imana tukumva twakwigisha ijambo ry'Imana tugendeye ku bimenyetso twabonye dukunda kujya muri Israel kenshi muri Arizona tugira groupe z'abantu dutwara muri Israel buri mwaka rero ibitabo byose tugenda tubyigisha kuko akenshi abapasteri bakunda kujya gusura Israel gusura ubutaka Yesu yavukiyeho bigatuma habaho irindi terambere mu byo kwigisha ijambo ry'Imana murakoze cyane turi kumwe nawe Revera Solange ekoba ubu ngubu turi kumwe abadukurikiye bashaka kumenya akoko uyu ko umuyobozi mukuru wa ministere twavuze PJ International Ministry akaba ari umuyobozi w'i televiziyo Arizona umaze imyaka ingahe wagiye yo ryari biduhe incamake ko ntumwagezeyo nuko n'igihe umazeyo mukanya amaze ku iriza ijambo rivuga ngo mbese urashaka ko Yesu akugirira gute ijambo ry'Imana muri Luka gice cya mbere murongo wa 42 haravuga ngo harahirwa uwizeye ibyabwiwe n'umwami Imana ko bizasohora muri Amerika ntago nabanje kujya muri Arizona nabanje kujya muri state yitwa Ohio mu mwaka w'ibihumbi 2010 umuntu yarambwiye ngo ningerageze amahirwe y'ibyo bita green card batomboraga online bakuzuza online noneho rero ibyo nababwiye ko tugomba kubanza Imana imbere tugakunda Imana Imana ifite imbaraga kandi mbere ko ngusubize icyo kibazo nyihanganira gato yasome iri jambo ry'Imana kuko harimo igisubizo muri Yeremiya 29 murongo wa 11 haravuga ngo eregi nzi ibyo nibwira nzabagirira ni amahoro si bibi kugira ngo mbareme umutima w'ibyo muzabona hanyuma riko witeka avuga Muzukuri Imana yaturenye mu ishusho yayo niyo mpamvu umuntu ataremwe ngo abe nk'igiti cyangwa se ngo abe inyamaswa Imana yamuremye mu ishusho yayo ku ijambo ry'Imana rivuga kandi Imana iradukunda kandi Imana itwifuriza ibyiza ndamutse ngiye muri kavukire cyangwa se mu gutekereza ngo muri Amerika nago makwagera gute ntago byari gukunda nta muvandimwe tuvukana direct mfiteyo nta mubyeyi nari mfiteyo
ariko Imana yanjye yari iriyo kandi ziko nzabasha gutura. Iri jambo dusomye vuga ngo Imana irabizi neza ko ibyo izatugirira ari ibyiza. Vuga ngo muri plan y'ubuzima bwa Solange mama na papa bataramenyana Imana yari ziko nzajya gutura muri Arizona. Rero ni Imana yabikoze inshira inzira bambwira kugerageza gutombora kuri Green Card sinzi na amahirwe nitombora riba buri mwaka shishikariza n'abantu bifuza kuzabigerageza biba mu kwezi kwa 10 ejo mundi ku itariki enye bazaba bifunguye umuntu hari ku isi yose aruzuza bikorerwa ubuntu nta mafaranga basaba na mafoto naragiye ndifotoza ndifotoza muri studio nibagiwe hari kwa makuza mu mugi ndanyije njya kuri Siberi Cafe nduzuza nuzanga amazina yanjye nsiramo na ya foto ariko mbere yo kuzuza ndabisengera ndavuga ngo mana uzabiherekeze niba ari umugambi wawe. Ubuzima bwanjye nakunze gusenga kuva nkiri n'umwana mutoya ngewe numvaga yuko mu mibereho yanjye nzabumubikira ariko singiye gutanga ubuhamya ibyo wenda nzabigaruka ikindi gihe. Rero umunsi umwe njya gusenga ngendana n'abandi gusenga tujya ku musozi hari abita ku ibere rya Bigogwe. Imana ikoresha umuntu wayo hari nijoro ntago muzi sinamumenye sinanamurebye yankoze ku bitugu hano inyuma gusa arambwira ati ndimo ndabona ku itariki 9 z'ukwezi kwa gatanu hari envelope izaza iwanyu mu rugo ya kaki. Muri envelope hazaba harimo urupapuro rwanditseho ngo welcome to United States. Ubwo na Prince Green Card gutyo yatariki igeze mbona urwo rupapuro bararunzaniye rumereza karibu yo kuzajya muri Amerika njya muri interview muri Kenya interview ndayikora ndayirangiza mbona ticket yo kujya gutura muri Arizona nako muri Ohio. Nagiye muri Amerika mu mwaka 2017 na 2011 muri Arizona aho nahagiye mu mwaka 2013 ngiye gukora ubukwe. Murakoze. Wabukoreye hariya none? Nabukoreye muri Arizona kuko Imana yarambwiye ko ntazambarira agatimba mu gihugu cy'u Rwanda kuko nayikunze kandi nkayikorera yambwiye ko nzambara ikanzu y'Abanyamerika. Uriya Bishop Habineza Dr. mwari mwamenyaniye muhita mukora n'ubukwe? Twere dusanzwe tuziranye nagiye muri Amerika we yiga mu Buhinde ariko ntago natekerezaga ko ariwe tuzabana wari umugambi w'Imana. Imana yabakundanishije mbese muri sisiteme z'Imana. Murakoze cyane mushumba turi kumwe namwe imyaka yose ubu ngubu mu Rwanda warumaze igihe kingana gute utaherutse? Nagarutse mu Rwanda nyuma y'imyaka 10 kuko nagarutse mu Rwanda muri 2021 naragiye muri 2011 nagerageje kugira ngo nze kuhasura nk'abantwite. Rero nkumva urugendo rurerure rw'indege rw'iminsi 3 ntabibasha bikanga nagerageza bikanga none wambwira Imana ngo wa mana we iwacu ndahakumbuye mbabarira nzongere kubyara mvuye kubasura 2021 rero nzaza ngaruka gusura u Rwanda nje n'umukwe bwa murumuna wanjye asumuta. Imana ibahe umugisha. Nubwo ngo kwa 2021 uyu munsi 29 z'ukwa 9 2023 ni umwaka umuciye hagati. Ni imyaka ibiri iciye hagati ni ukuvuga ngo nyuma 2021 buri mwaka nza mu Rwanda 2022 naje muri Cogamu bari baradutumiye kuza muri Cogamu 2023 nabwo ndagarutse bango muri iyi myaka 3 buri mwaka nza mu Rwanda. Kuri ubu ngubu ugeze mu Rwanda mwari muzimuzanywe n'amahoro ni he misiyo ibazanye maramatsiko abadukurikiye muri aka kanya? Nk'uko mbabwiye kuva muri 2021 buri genza mu Rwanda nubwo ninjiye mu bukwe bwa murumuna wanjye narinjiye no mu ivugabutumwa iyo ministeri peace joint national ministry twageraga gahunda nibura yo guhura rimwe mu mwaka tugakora ibiterane 2022 twakoze igiterane dufitemo n'urugendo rwo kujya muri Israel nabwo twagiyeyo ndarika n'abantu bifuza kuzagera ku butaka Yesu yavukiyeho ni karibu muzaze tubatwareyo tubatembereze. Ubu rero twaje tuje muri missionary trip ubona bayo mu missionnaire twari tuje muri bino divuga butumwa atari gusa muri iki gihugu cy'u Rwanda hari abamisiyoneri 11 twazanye tuvanye muri Amerika Phoenix Arizona bakunze Afurika cyane bumva bayisura. Twabanje kujya muri South Africa twagiye Cape Town tujya Soweto
tujya muri Kenya nyuma yo muri Kenya twaje mu Rwanda ariko dufite intego yo kwafungura umurimo w'Imana urusengero kugira ngo tubwirize ubutumwa bwiza abantu baze kuri Yesu Kristo ababera umwami n'umukiza ubu rero twaje tuje muri mission ivuga butumwa Imana ibaho umugisha mission ivuga butumwa ni ukuvuga ubutumwa cyangwa harimo no kwashinga ibikorwa by'missiology cyangwa ministry twahashinze urusengero rwitwa First Institutional Baptist Church Rwanda twafunguye umurimo w'Imana urwo rusengero n'urusengero rubarizwa muri Phoenix Arizona rufite icicaro muri Phoenix Arizona ariko rukorera ku isi yose ibyo bihugu nababwiye twagiye tunyuramo bagiye bafungura urwo rusengero rwa Baptista muri South Africa Soweto Cape Town muri Indiana ho urwo rusengero rahari Nigeria urwo rusengero rahari I Burundi urwo rusengero rahari turateganya ku mwaka utaha tuzajya gufungura no muri Kenya kuko nawo twabonye abakristo impamvu urwo rusengero rwa First Institutional Baptist Church rugenda rugira amashami atandukanye nuko abantu benshi bakunda kudukurikirana online kuri YouTube ndetse no kuri Facebook yo turi mu materani Imana yaduhaye umugeyi mwiza spiritual father wacu yitwa Dr. Warren Stewart senior pastor no mubyeyi uri mu mwuka w'Imana ukunda kubwiriza ubutumwa bwiza abantu bagakira intimba n'ibikomere byo ku mutima bakunda kumukurikirana cyane rero bakamusaba ko yaza gufungura umurimo w'Imana mu bihugu byabo ni muri urwo rwego natwe twageze hano gusabo basubiyeyo muri Arizona nanjye ubwo hari byo nasigaye ntunganya mu misi mike nanjye ndaba nasubiye Imana ibaho umugisha nakoze cyane Warren nuriya mwarizanye nyine uramu papa mukuru umusaza mu ya Dr. Warren niwe spiritual Father wacu niwe senior pastor wacu dufite mu rusengero niwe twazanye ne wafunguye wa murimo w'Imana hano mu gihugu cy'u Rwanda kuko akunda abanyafrika cyane muri mu bisekuru by'iwabo ni umunyafrika w'umunyamerika yarishimye kugera mu gihugu cy'u Rwanda kandi muri abo bantu 11 twazanye harimo abifuje ko bazafata ubwenegihugu bw'u Rwanda basanze mu Rwanda ari heza hafite isuku hafite umutekano bifuje ndetse no kujya bagaruka kenshi kuza mu gihugu cy'u Rwanda kugira n'ibindi bikorwa bindi bahakorera byateza imbere u Rwanda harimo amashuri ndetse n'amavuriro nabwo nyuma yo gufungura umurimo w'Imana ntago bazafungura umurimo w'Imana gusa ubwo n'ibindi bintu bateganya ku gihugu cyacu cy'u Rwanda byaranejeje cyane bamaze kumenya ko ndumunyarwanda kazimvuka mu gihugu cy'u Rwanda ndababwiye ukuntu u Rwanda ari rwiza mbere kamafoto yo mu Rwanda bahagirira amatsiko baza kuhareba kandi ashima Imana ko ibyo nababwiye nibyo naberetse basanze ari ukuri Rwanda ni rwiza Rwanda ruragenda ruhumura neza abaturage bameze neza ibintu byose bimeze neza mu gihugu cyacu Imana ishimwe cyane mission nkuru za first Institutional Baptist Church. Baptist Church. Ramewa bisubiramo wowe kuri kunseka. Institutional Baptist Church. Nzabifata Rwanda. Ubwo mwaratangije ibikorwa byo gutangiza urusengero ibikorwa byibanze bikubitura mwakoze nibi. Ibikorwa by'ibanze kwikubitiro twakoze ni bijyanye n'ivuga butumwa isana mitima kuko iyo umuntu ababaye ntago yabasha kugira ikindi kintu akora abantu benshi bababaye bafite umubabaro bafite agahinda iyo agahinda kabaye kenshi kabyara depression niyo muzabona abantu bamwe na bamwe bigumira mu buriri bigunze ariko twazanye inkuru nziza yuko Yesu Kristo ari umwami n'umukiza wa bya bindi byananiye abantu ibyo umuntu ananiwe hari indi mana iri hejuru ya byose ibasha kubishobora nicyo kintu cya mbere twazaniye abanyarwanda ivuga butumwa kugira ngo abanze bishime basusuruke bumve ko Kristo abakunda kandi bumve ko Imana iri mu ruhande rwabo nyuma y'ibyo ngibyo rero turateganya ibindi bikorwa nanone kuko ivuga butumwa gusa ntago rihagije hakenewe n'irindi terambere kugira ngo igihugu cyacu gikomeze gitere imbere bizatunezeza cyane umunsi uzadufite ishuri hano mu Rwanda riri international ishobora gukorana n'iry'Abanyamerika cyangwa sivurira ishuri ry'iki
ishuri risanzwe amashuri asanzwe yo kugira ngo abana bajyemo bige wenda elementary school cyangwa se high school cyangwa se university numva iyo umuntu yubaka vision agenda buke twifuza ko nyuma yivuga butumwa imana niyadufasha hari irindi terambere twifuza kuzagera mu gihugu cyacu murakoze murakoze cyane itororaje murarifunguye ati nizakorera hano I Kigali kuvuga ko mukuri fungura namwe muri kumwe na bara missionnaire bandi muri make umushumba waryo mukuru ninde urirangaje imbere muri iki gihe umushumba waryo mukuru irangaje imbere ubundi senior pastor uhagarariye izo nsengero zose zigenda zifungurwa mu bice bitandukanye yitwa Dr. Warren Stewart senior pastor noneho aba uri hagarariye hano mu gihugu cy'u Rwanda yitwa Reverend Pastor Mugemana Thierry n'umudamu wiwe Pastor Uwamahoro Solange abo ngabo ni bo bahagarariye itorero rya First Institutional Baptist Church hanga mu gihugu cy'u Rwanda murakoze koze cyane mu bikorwa nabyo muteganya gukora kuri wigeza kuri uyu mwanya rero abadukurikiye abakurikiye Peace Joy TV turagira ngo ugire ikintu ubabwira ntabwo bari bakuzi cyangwa bakubonaga ugutanga ibiganiro uri hariya muri Arizona cyane cyane nk'icyo wayogiranye na Frank agezeyo ariko wababwira iki badukurikiye muri aka kanya kandi batari bazi ko ari mwebwe mudushumbye muri buryo mwababwira iki busanzwe nyine nitwa Pastor nkuko naye babwiye Reverend ariko muzima busanzwe ndo umuganga ndi no muganga wa Frank avurirwa ku ivuriro nkoreraho muzima busanzwe nk'abandi umudamu ukunda kuba independent ndo mu business woman hari ama company tugiye dufite auto école muri America Phoenix Arizona yitwa Easy Driving School twigisha abantu gutwara amamodoka kandi tukabahereza n'ibyangombwa hari zindi company ndimo nteganya hano imbere hari indi nibagiwe ngira interpretation company ushaka kubwira n'umuntu wese uri ku isi yose ushaka gukora muri uwo murimo wo gusemura ashaka certificate cyangwa ashaka diploma dufasha abantu kugira ngo babashe kwiga online na amasomo atangwa na university iri muri Georgia nkorana nayo mfitemo imigabane dutanga ayo masomo mu byumweru bitatu cyangwa se byumweru bine tugahita dufasha umuntu guhita abona akazi ko gusemura kuri telefone interpretation job akoresha telefone aho yaba aherereye ku isi yose waba uri mu Rwanda waba uri muri Kenya waba uri Burayi waba uri muri Canada n'abanyakanada dukorana ugahembwa biturutse muri Amerika ubwo rero ndo umubyeyi ukunda gusenga ariko nanone nkakunda gukora ntago nkunda kwicara cyane nkunda gukora ubwo nibwo buzima bwanjye muri rusange navuga sinzi niba ikibazo wambajije ngigusubije neza uwo nguwo niwe witwa Solange Imana ibahe umugisha ugeze ukomaza aho ati twitwa hari ukuntu nabyumvise ku ruhande ati na teoloji twayigezemo mwe n'amashuri ya Bibiliya teoloji mwarazize mutubwire ku background niba nayo mwaregeze shuri ntago waba umupasteri akugira ngo umupasteri mwiza uri smart ubone uko ubwiriza ijambo ry'Imana ni byiza kwiga Bibiliya Bibiliya nayo twarayize n'amashuri asanzwe twarayize mfite bachelor's degree muri sociology ariko ndimo ndakora masters muri clinical psychology nize ibintu bijyanye no gufata amaraso ibyo bita phlebotomy ndumva wenda ibyo ngibyo ari byo nshobora kuba narakoze mu buzima busanzwe ariko na Bibiliya twarayize teoloji twarayize abakurikira Peace Joy aka kanya ubakunda bingana iki wababwira iki mbese ni igiki wababwira aka kanya bakunda Peace Joy n'abayikurikira umuntu wese ukunda Peace Joy TV n'uyikurikira ikintu cya mbere namubwira nuko yabanza Imana imbere mu buzima bwiwe kuko Imana niyo idushoboza kandi Imana igitugirira neza igitwagura mu mpande zose mu buryo bw'umwuka ndetse no mu buryo bw'umubiri ikindi kintu nababwira cy'ingenzi abantu nuko bakura amaboko mu mifuka bagakora gusenga gusa ntako ntaho byabasha kugeza umuntu kuko nabyo ni byiza ariko Imana yaduhaye n'ubwenge abantu dusenge kandi dukore dusenge abashoboye kujya mu mashuri bige dusenge tugire n'ubundi bumenyi twabasha kongeraho kuko nabyo biri mu bintu bijya binezeza Imana ntago Imana igikora
akunda abanebwe ntago umuntu azicara hamwe bavuga ngo nicaye hamwe Imana ampaye amasezerano ngo hari uko bizagenda yes nubwo Imana yarampaye isezerano byo kujya muri Amerika yabinyujije mu nzira ya green card ntago ushobora kuba bakwemera kujya kuzuza green card udafite nibura diplome ya secondaire urwo ngo rwo nurugera hari izindi nzira nyinshi Imana igenda ibinyuzamo abantu bakajyayo bidakoreye ku ma diplome n'ibindi bitandukanye ariko ubwo Imana wenda yatumye njyana mu ishuri nkiga ikamereza n'ubwo bumenyi yabonye ko ari aho ngaho yanyuze rero abantu bose bakurikiye Peace Joy TV ari abantu bo muri Peace Joy International Ministry nabandi mwese muri ku isi yose dukunda Imana ariko gusenga tukongereho gukora bijya biryoha iyo ugiye gukorera Imana ufite no ku mafaranga kandi amafaranga ntakaza gusanga iwawe mu rugo uragenda ugasenga waba ufite isuka ukabyuka ukajya guhinga ufite moto ukayikoresha Imana niduhereze ubundi bwenge bw'ibyo twatekereza byo gukora iyo tuvuze gukora abantu benshi bajya bavuga ngo babuze imirimo Imana iyo yisenze ifungura umutwe wawe ikaba ikagwa kuba wabarwiyemeza mirimo kawa tekiniki murimo ukawishakira kandi bigakunda hariya mu Arizona ntuye nago nibagiye igihugu cy'u Rwanda n'umuco wacu njya ngira business yo kwambika abageni tugira imikenyero myiza cyane turabambika bakaberwa rwose bijyanye mu gusaba ndetse no gukwa ubwo rero Kinyarwanda n'ubwo ngufite komande y'imikenyero n'insubirayo nzagenda ntware ni tugira imikenyero tugira inkoni za Kinyarwanda tugira inkweto za Kinyarwanda tugira ibisabo tugira inkongoro hari n'umuntu dufite usigaye bo ibirago kugira ngo abantu bajye bategura badukurikiza umuco wacu mu Imana igikunda rero ikunda n'umuco ntago nzagenda ngo mbindu ku muzungu kandi ndi umunyarwanda kazi ngomba kwerekana umuco wacu mu bihugu nagiyemo mu ijambo rimwe rero abantu munkurikiye mukunda Imana musenga Imana ariko dusenge dukora Imana iduhe umugisha arakoze cyane Reverend Solange turamufite atwageza amahirwe uyu munsi kuba turi kumwe nawe nange ngize amahirwe yo kukubona live none se nange wajya gumbona gutya kuri televiziyo ubakiye gute kuba twikiranye nange tungende ndinda cyari mutoya ndi numurayike umunyamakuru mwebwe vyanyu kuri twebwe ndura mu technician ndi twibanira hano uru kutubona gute mbese tubwire Njyewe byanejeje cyane kuko mu buzima bwanjye hari abantu batatu banejeje kumva amajwi yawe umuntu wa mbere ni Dr. Antoine Rutayisire Canon nagize amahirwe yo kumubona face to face turi muri Amerika mu giterane undi muntu wa kabiri uje unezeza nakundaga ijwi rya Clément Bagemahe nkajya ndyumva mbere uko njya muri Amerika ikintu kuma narakumvaga ikintu cyantunguye cyantangaje kukubona kwa gatandatu ko nibwo bwa mbere nari nkubonye turi kuri airport uko nibwiraga uri nuko nibwiraga umeze nasanze uri umujene cyane najyaga ngira ngo ni umuntu mukuru kukuvuga umusaza uvuga ibintu biri macua ibintu birenze uko mbese uko umuntu yakubona biranezeza numva ndishimye umugabo wanjye nawe arabizi nyamubwira ijwi rya Clément Bagemahe ndarikunda Antoine Rutayisire ndamukunda undi muntu nkunda cyane nanejejwe no kumubona ni umudamu ukora kuri Radio Rwanda ujye utanga ikiganiro cy'umuryango niwe wenda ruko nanjye ngira ministeri y'ingo yitwa Koleta iri zina harya niriye Pantkiri Mukandemezo yes nawe nanejejwe no kumubona kore tangira bikandemesa nago nibuka izina rye nibuka nikore okay nanejejwe no kumubona mu kiganiro cy'umuryango umwaka washize kandi n'uyu munsi n'umugoroba dufite gahunda kongera gutanga ikiganiro cy'umuryango nende hamwe n'indi couple y'abantu ntari kwibuka neza amazina ariko byaranejeje kukubona no kubona cameraman Romeo utamuvuga nta yari kubikupe byo mvuzeho byiza urakoze naye kumuvuga wowe nari nzi ko ari umuzungu izina hari kubera izina ariko bagwerekezaho kamera to kureba je kubabona byaranejeje gukwana ikiganiro namwe muri abantu b'Imana mufite ubumuntu mufite asinzo ko ndi bubisobanure ariko Imana ibaho umugisha mukunda abantu mwita ku bantu kandi mukomerezemo muri Kristo Yesu nago tujya dusaza Yesu ajya nyina duhindura abajene rero naranezerewe kwicarana nawe
njewe mba numva nagutega amatwi ubundi nkakureba gusa akomeza ngumva ijwi ryawe kuko ni ry'abanyamakuru kandi Imana yarakoze yatumye wiga umwuga w'umunyamakuru urabukwiriye icyo nagusabira uzakomeza urambiremo gutanga amakuru wigishe nabantu imbaraga z'Imana Imana ibaho umugisha urakoze cyane Reverend umvuze utuntu twiza bura Bishop Dr. Bishop Claude ntabwo ari bumpamagara akambaza impamvu mwavuze neza oya rwose arabizi kandi bimubwira buri gihe ijwi ryo munyamakuru ndarikunda Imana hari kuntu Imana igitoranya umuntu numva nange mfite ijwi risara nk'iry'abapasiteri abantu benshi naratangaye ngiye kuvuga ubutumwa iburayi abantu bari bazi ko ndi nk'umumama w'imyaka 65 kubera dukunda kuvuga Imana cyane n'akazi dukora hano nkora nitwa amatelefone menshi ijwi ryange rigenda risara rero hari igihe ubutekereza umuntu cyangwa se umwumva ariko uko umubonye nuko wamutekerezaga ugasanga atari kwemeza nibyo byantunguye rero nkubonye nsanga umuntu kiri muto uri skinny nvaga kuri umuntu byibushye nk'abantu biwacu nyine ariko Imana ni nziza n'ukuri byaranejeje kubabona asanze ndi umuntu muto ndi umwana muto ya nuri yaranduta aranduta merci beaucoup turishimye cyane turashoje ikiganiro cyacu yari ngombwa ko uganira natwe ukatubwira uko bimeze hariya no kuba mwana urugendo rwanyu ko mwaje na gahunda mufite turishimye cyane kandi turagushimiye arakantu kegeze trendinga nigeze nkoresha interview Dr. Antoine Tassire karasirikira mu gihugu mu mwisi aje bona na kuvuka ko bese ugasanga nanjye ubwangiro mpapa yo twaganiraga mama interview bya biryohera na barabizi yo tuganira neza ni umuntu ari mu giterane muri Arizona niyo namusize turamukundura no umubyeyi wacu ahora muri Arizona kenshi no muri America aje kuvuga ubutumwa bwiza aha ari Imana imuho umugisha kandi mugire neza turamukunda tuza muri Arizona tuzaza gutaraya makuru nta kibazo ni karibu nyamakuru hari abarisanzura nkina nese nabonye ko nakoresheje Frank ikiganiro barisanzura rwose nta kibazo turagushimiye cyane Reverend Solange kuba tuganiriye kandi kuba utubwiye byinshi bitandukanye turagushimiye ku kiganiro uduhaye n'umwanya waduhaye kuganira natwe muri Peace Joy TV murakoze cyane nange ndishimye Imana y'amahoro ibaho umugisha Suti bakoze mwari muri kumwe natwe rero turabashimiye ariko akanyujije mati ndi umushumba nshaka gusabira abadukurikiye umugisha turagushimiye ko kuri mwiza kandi ugira neza mugambi wawe ku buzima bwacu no kugira ngo utugirire neza sabiye umugisha abafungura Peace Joy TV abatwumva abadukurikiye n'umuntu wari we wese mwamuzafungura iyi link akifungura kugira neza ko yakuzamubonekeho tugushimiye kwa duhaye umwanya kandi tugushimiye kwa tugiriye neza dushoboze kugusenga ari kuduhereza ibyo gukora nasomye ijambo rya rirambwira ngo umwami wanjye ngo nitukugeragerisha icya 10 n'amaturo nawe uzaduhereza umugisha ntago twazana icya 10 ntago twazana amaturo tutakoze tutagezeho twabibona ahubwo turasenze kugira ngo nyakubaho Imana abadafite imirimo bashe kubaho imirimo abadafite ibyo bakora ukore ku bwonko bwabo bashe kubahereza innovation bashe kubahereza ibyo baba basha guhanga kandi byo bashije guhanga ubihereza umugisha kugira ngo iterambere ry'ubuzima ndetse n'iry'umurimo wawe rikomeze rizamuke dusengeye senior pastor Dr. Warren Stewart hari hariya muri America kugira ngo muhe umugisha kandi umugirire neza igihugu cyacu cy'u Rwanda ugereze umugisha abayobozi b'igihugu cy'u Rwanda baho umugisha kuva ku muyobozi mukuru kugera ku mutoya kandi mwami komeze kudukura mu bwiza utujyana mu bundi urakoze kuri hamwe natwe abarwayi bibuke kandi ubakize abatagera kivurira tagira shinge na rugero abababaye abafite intimba abafite amaganya afite agahinda rikubarengere kandi ubasure bahozwe nawe banezezwe nawe urakoze kuri mu ruhande rwacu kandi urakoze kutwitayeho kandi urakoze kutugirira neza muri byose mu izina rya Yesu amen arakoze cyane narimo ntebya mukanya uzatusurize Dr. Bishop Abineza Jean-Claude yansa musuhuza no mugabo w'Imana Imana ni umukozi w'umuhanga uzagira n'umutima mwiza afite umutima mwiza cyane rwose akunda abantu niyo mukanya gato yagita guhesha umugisha buriya azidakwereza rwose ikintu cyo guhesha umuntu umugisha no ku mafaranga niko ameze niko ari kuko gutanga guhesha umugisha kurusha guhabwa iyo umuntu aguhaye Imana nayo iramukubira kurusha ibyo yaguhaye Imana imuha umugisha surize nabana jo abasuhuze
uzabasuhuze nzabasuza abana na nyirakurutse bana muri America ni wa basigaranye yego ati bakunze mwakoze kubana natwe na cameraman Rome Gomez boku kudutunga iyi kamera nabandi bose mukomeje kubana natwe natwe turabakunda buri gihe kuri Peace Joy tugiye kubagezaho byinshi bitandukanye vuba ha urumva twicanye n'umuyobozi wacu mukuru mukabyaramwe nibwo duhuye yaduhaye imirimo yibereye hariya muyakuyakure ni kuyakure hagato rero mwakoze kubana natwe turabakunda cyane ibihe byiza bye bye arya Yesu turagushimiye ko kuri mwiza kandi ugira neza mugambi wawe ku buzima bwacu no kugira ngo utugirire neza sabiye umugisha abafungura Peace Joy TV abatwumva abadukurikiye n'umuntu wari we wese mwamuzafungura iyi link akifungura kugira neza ko yakuzamubonekeho tugushimiye ko waduhaye umwanya kandi tugushimiye ko watugiriye neza dushoboze kugusenga ariko duhereza ibyo gukora nasomye ijambo rya rirambwira ngo umwami wanjye ngo nitukugerageresha icya cumi n'amaturo nawe uzaduhereza umugisha ntago twazana icya cumi ntago twazana amaturo tutakoze tutagezeho twabibona ahubwo turasenze kugira ngo nyakubahwe Imana abadafite imirimo bashe kubaha imirimo abadafite ibyo bakora ukore ku bwonko bwabo bashe kubahereza innovation bashe kubahereza ibyo babasha guhanga kandi byo babashije guhanga ubihereza umugisha kugira ngo iterambere ry'ubuzima ndetse n'iry'umurimo wawe rikomeze rizamuke dusengeye senior pastor Dr. Warren Stewart wari hariya muri America kugira ngo muhe umugisha kandi umugirire neza igihugu cyacu cy'u Rwanda ugereze umugisha abayobozi b'igihugu cy'u Rwanda ubaho umugisha kuva ku muyobozi mukuru kugera ku mutoya kandi mwami komeze kudukura mu bwiza utujyana mu bundi urakoze kuri hamwe natwe abarwayi bibuke kandi ubakize abatagera kivurira abatagera rashinge na rugero aba babaye abafite intimba bafite amaganya afite agahinda rikubarengere kandi ubasure bahozwe nawe banezezwe nawe urakoze kuri mu ruhande rwacu kandi urakoze kutwitayeho kandi urakoze kutugirira neza muri byose mu zina rya Yesu amen arakoze cyane narimo ntebya mukanya uzatusurize Dr. Bishop Abineza Jean-Claude ya nzamusuhuza ni umugabo w'Imana Imana ni umukozi w'umuhanga uzagira n'umutima mwiza afite umutima mwiza cyane rwose akunda abantu niyo mukanya gato yagita guhesha umugisha buriya azidakwereza rwose ikintu cyo guhesha umuntu umugisha no ku mafaranga niko ameze niko ari kuko gutanga guhesha umugisha kurusha guhabwa iyo umuntu aguhaye Imana nayo iramukubira kurusha ibyo yaguhaye Imana imuha umugisha surize n'abana uzabasuhuze abana na nyirakurutse bana muri America ni wa basigaranye yego ati bakunze mwakoze kubana natwe na cameraman Rome Gomez boku kudutunga iyi kamera nabandi bose mukomeje kubana natwe natwe turabakunda buri gihe kuri Peace Joy tugiye kubagezaho byinshi bitandukanye vuba ha urumva twicanye n'umuyobozi wacu mukuru mukabyaramwe nibwo duhuye yaduhaye imirimo yibereye hariya muyakuyakure ni kuyakure hagato rero mwakoze kubana natwe turabakunda cyane ibihe byiza bye bye.